niba ikipe imanuka agaba mu coach kwa 12 ari mu ikipe yawe cyane yahanarega amajonjoro oya bitego 16 ko aho ngaho kandi n'umwana mubaze guyi profile mugira rebe transfer market n'umwana wakuriye ya nubwo yamanuye ikipe mbese ni nka Omar Aba none Omar Aba yarwanagitamanutse burya nge mfate jewe burya ikipe zo reka nkubwire ngiye sinyanca ku ruhande mutanga zanyu babizi burya nge mu mutima wanjye mbabona Kiyovu yaramanutse uyu mukinnyi uretse manze mba numva mu mutima wanjye Kiyovu yaramanutse Bugesera yaramanutse Marine yaramanutse mbese ziriya zose zabeshya beshaga muri iriya myanya ariko uyibonye Darise watakana karayekaga none zo bivuga cyangwa barene barabana bavuye mu ntari n'ugiye ati ariko se nye umuntu wamanuye ikipe se ubwaraza gutera ikijya mu matsinda nanone ikipe yijemo urumva mu kwezi kwa 11 urumva atijwemo avuye muri Valence sibyo akiri ikipe yitwa Etoile de Mande sibyo yo mu gihugu Mande agari Mande y'umunsi ni cyangwa ni Mandi cyangwa Mande ifite akakisa urumva ka kakakisa sibyo ubwo uyu mukinnyi yakiniye ikipe z'abato zo muri Espagne niho yakuriye ariko yabanjije mu ikipe yitwa Etoile de Mande n'ubundi sibyo ajya muri Espagne muri anda y'abacinyi y'imyaka 18 ba Valence 2022-2023 akina muri Azira y'abatanye imyaka 19 yo muri Espagne asubira muri Valence aho yerera mutije sibyo imyaka 18 2022-2023 na 24 sibyo bamutiza nanone muri Amande Etoile Amande sibyo numukiye w'ikipe y'igihugu y'ama anda yabo bemera ubwo nukuvuga ngo nuwa perigi igomba kurera urumva n'umuntu wakuranye wenda na mwene data buriya washatse ejo Lamine Ba sibyo iyi kipe rero yamuzanye wabo kugira ngo yongera lance carrière urumva ayitangira hu nyine wumva no kuyitangira none se haraho yakinye hanini uretse muri abo bana nyine yagendaga adogagiramo mu kwezi kwa kabiri rero bivuga ko ikipe yitwa Midland yamusinyisha ariko nago mu makuru navanye muri Mali nago byabaye uko aracyakina muri championnat yabo ibyisinyishwa ry'abakinnyi rero sinabonye uzanasinyisha na Habineza nawe kandi afite amasezerano yamutije muri Bugesera Issa Niale va s'engager au Midland ngo agiye kujya muri Midland après l'enseigne Keita ubwo numva nawe n'umukibesho ko azajyana uyu nyuma yo Keita bamubanjirije il y a quelques joueurs oya cyo gifaransa ntikibaho il y a quelques joueurs ahubwo ntabwo igifaransa nyizi cyambiherezega kwa niba kizi naho gitereke mu kiwe ntaga kwane ntatene byose nibyo urumva nous évoquions le jeune talent wa wundi nakuvuga Keita hari umukinnyi twari twarababwiye witwa Keita Alassane Nialo nuwo nguwo Nialo lancement recruté par l'FC Midland kurwa na Midland nyine est-ce que plusieurs autres joueurs de l'Étoile de Mande ngo n'abakinnyi bagiye bajyayo ba Étoile de Mande dans le cadre de transfert Étoile de Mande c'est distinguer en commun une principe cyaraho bitakwica bitabuze kumeza nyine winose kimbogo hano mu mujyi ni gakonde kuma kubisoma ni uzi gifaransa niba kizi nabisome nabibaza ahubwo ngiye connection yanjye nagari nzi bisome naho wakwica imbogo ugasanga rubanda nanjye rumnyujijemo ijisho batetse cya igifaransa cyamutangaza beca nawe ukabyemera bimeze bite ariko byo harimo twumvikana ko nyine gusa ikigaragara nuko ino kipe ni ikipe ikora abakinnyi bakiri bato ikikwereka ni umukinnyi ukiri mutoya nyine utanga icyizere ubwo rero nyine wenda tuzabisobanura mu ishusho ngari nk'uko twabivuze yaba ari APR iri kubaka igikomeje gushaka uburyo yakubaka kipe iri jeune izamara igihe y'abatoyi izamara igihe ubwo rero gakwandi nayiguhaye rebamo
kuko twarabivuze mu Rwanda nta bakinnyi bakiri batoya bahari sibyo mu Rwanda nta bakinnyi batoya bahari wavuga ngo ubuzinge ni ukuvuga ngo ibintu APR irabicuritse mbere twajyaga dusaba ko amakipe azana abanyamahanga bakuze urumva kugira ngo baze kwigisha abacu bakiri batoya ariko nta bakiri bato tugifite ndavuga beza amatara ubwo rero reka tuzane abakiri bato bariyigisha ariko kuko ntawe bari bwigireho wundi wo mu Rwanda ngo ukaze cyane si byose Bishop nagwa ifoto ye ngo dufite iri kugura abanyarwanda n'ubundi mu mikino irindwi akigera muri ligue ya Mali Pro Orange sibyo Leonidas imikino irindwi yahise atsinda ibitego 7 akiza na passing anaca kumwataka wabushaje witwa Diakite watsinze ibitego byinshi ariko afite imyaka ntugeze kumuvugara cyangwa n'undi Diakite wundi ni umwaka ushize namukubwiye Diakite warashaje wo muri afite 66 yavuye mu Barabu 36 tatuni ashaje yahereye mu Barabu wabonye rero birakwandika ko afite 36 nko ntabwo wamugura ntabwo wajya ku isoko oya no w'amateka ni kigaragaza ko watsinze ibitego byinshi wari ufite ibitego byinshi ariko ni umusaza nanone ubarushanye uyu musore rero bavuga ko mu mikino irindwi yamaze gutsinda ibitego 7 na passing decisive none se ibindi bitego watubwiye bikuye he nyine ntabwo ikinyamakuru iki ngiki cyamwanditseho mu kwezi kwa 11 icyo gihe mu kwezi kwa kabiri bashaka bavuga ko agiye kujya muri Midland n'ubu bavuga ko ubwo yari amaze gutsinda ibyo bitego 7 yewe APR ngo yagejejeyo n'amandi makipe aramwifuza APR ngo yagejeje amafaranga ku buryo uyu mukingo manager we baracyareba ese nahande azajya ko ofreze tubone APR ari yihuta cyane ubwo niryo bari mu kusuzuma ariko ngo APR ifaranga rideretseho Leonidas iravuga uyu mwana wakuriye mu Burayi wakinye muri Espagne ufite karemano y'umupira ariko nanone nkashidikanyaho kuri icyo kintu umukinnyi imyaka 21 kabwa ari bwo bagezaho gukina mbonye impamvu yo kuzana Ombolenga ahubwo Ombolenga agomba kuza karera abana niwe uzajya ugabura itanga ifunguro ati wari wafata ibi nibi wowe urafata akaguru k'inkoko wowe urafata akaguru k'ihene wowe urafata ifi uracyakenewe kurira niwe uzajya ubiringaniza none se ugira ngo siwe mukinnyi waba ukuze uyu nguyu yaje afite 21 mu myaka none harundi se munshakire muri 2020 rundi zasinga match y'ikipe y'igihugu y'abatenyaka 17 yakinye n'abafaransa urumva uyu mwana yari mu kibuga icyo nibaza ni kimwe ariko buriya mutangazaji profile ni nziza kuri bya bindi ni uhiga muri ugenda uhiga kuri profile y'uyu mwana nibyo yanyuze ahantu heza ariko nkibaza ngo byari igihe cyiza cyo kugaruka muri Mali kuza muri APR ku myaka ye ko ugiye kureba ubundi kuri imyaka 21 mu by'ukuri niho umukinnyi abagezaho gukina ntihabagezaho gukina nubwo turi kubibara nk'umwana byari byiza uri kubivugira kuri uwo mukinnyi ku bushobozi nyine twebwe ibyo ntibitureba aramutse aje byaba ari byiza kuri APR none aje se nibibare bitabaze n'ibyago none se iyo ugiye kubuza umukinnyi rega niyo mpamvu none se wagize ngo tuvuga ngo ikipe igura umukinnyi mwiza tubiwe ko bishobora gupfa bishobora kuza bigapfa bishobora kutabaranye none se byawe sejo bundi twavuga ibya Paris Saint-Germain igura ba Neymar igura ba Messi igura ba Edson Cavani igura ba Ibrahimovic igura bande ba Thiago Silva imyaka igashira n'indi gataha itaratwara Champions League yifuzaga ibyo byo biba bishoboka gakwandi nta ushobora kugura umukinnyi mwiza bigapfa ntabwo iteka ryose uko uguza abakinnyi beza ariko ubona ibyiza gusa nta makenga ntiyabura kureba umukinnyi wakuriye muri Espagne wakinnye ku mugabane w'Uburayi ku myaka 21 ugarutse iwabo uyu munsi akaba ari kuza noneho mu Rwanda wahita wibaza ngo aje kuroransa iyo kariyeri ngo azongera asubire ku mugabane w'Uburayi kwandi ntabwo bo niyo mpamvu retarasinya mu Rwanda wasinya keretse bibaye ibyo ariko se APR yo maze kumvikana yo yameye kuzamo kuko burya Leonidas ejo niyo twagarukagaho twaravuze ati niba singidi kwemerera 150 wenda ukajya iri jana rya APR sibyo amafaranga aje kashi 100 nazaza mu giciro by'imyaka 3 murabyumva urya make nyine yaje nanga uyu mukesho ko yarakoze ku mugabane Burayi nkuko Aziziki yagiye amatesti Burayi agaruka muri ASEC
aravuga ati giye sinzasubira mu mateste uzangura zangure ndi muri Afrika aza muri Yanga nawo Yanga yamuhaye icyizere cy'ababyeyi na famille n'ikipe aravuga ati twe tuzamufasha kuransa kariyeri sibyo umukesho kujya hari Burayi ugasanga yenda arahane zinutswe kwera karagerayo ntibamwiteho oya wijya kure warebye se uyu wa Rayon Sport Foringanye niyabayeyo wegize niyagarutse muri Rayon Sport weje uvuga umukinyi wari mwiza muri yagomba kuzaransa kariyeri imbere muri check waza urumva banda wahuye nabyo bagaruka muri APR n'aba Fisto waza yego biba bitangaje cyangwa se abantu ntibaba babyumva ariko sibyo ibyo bibaho niyo mpamvu uyu mukina we ashobora ati i Burayi ko bari mukumbwira ngo bazanyishyura muri Rokitoma ko bambwiye ngo ndi umwana ngiye kuba mu mwirerero ryabo bazahora mu mwirerero kandi APR muri 600 y'umushahara yamaye ijana ryanjye urumva macha tasinzi kariyeri yanje izaba yerekeza ko none saho ngaho i Burayi vuga ugeze ukavunika oya baba guhangahe reka nanone ibintu byakomeye muri iryo rero bakujyanye mu wenda reka tuvuge ko baguhaye bitatu kandi uri mwirero uko deshangana te ukora iki cyo niba gwe 10,000 hari ivuti rero bize 20 Burayi ko nahabaye nkaba muri France nkirirwa nzenguruka mu bukipe bwose bikarangira ngarutse muri Mali ubundi abangaba bo bamfiteho gahunda nge bashaka ngaho muri Denmark uwabanza nkagenda nkatikura ari amafaranga yo muri Afrika ibindi bikazaba biza ibyo cyo bibaho rwose uyu rero ni umukinnyi APR baganiriye n'aba manager be ndetse nawe ariko umukinnyi aracyafite izindi offre zikomeye sibyo zituma atari yangaja kuza ku rwego rwa APR Football Club kuko murabibonye imyaka ye tubwiye amakipe yakuriyemo tubwiye ibitego yatsinze aracyafite icyizere ku myaka ye 21 nico kuba yakwerekeza handi ubwo igisigaye ni APR gupushinga gikagenda izamura amafaranga ariko ushobora usanga nayo ifite limite itarenza kuko nayo ifite budget sibyo rataronda ariko oya nanone ndibutse niko kuko umwaka babereye 350 y'amadolari reka nibuke none se cyapo niko gakwandi we aba bayoruka bagize ngo ntibazageraho bakaza no muri za S Kigali se bamwe rero kagabese rage rero ni rage yoruka afite ingahe okuya ni 6 yarerewe he si Burayi wagize ngo ntibazageraho bakaza no muri za Swede aba bakimusahabo bigira karakajya bagize ngo ntibazagaruka baje Kigali ubusara umumamaga bati dufite ikipe rero twora gushaka ni yanyanya nyamara uri kubiseka uraseka umupira bakatawute bawurangirije umupira nakubwiye ngo yoruka raje burangize muri Kigali muri nadushakire witwa Saidore Berahino ahageze wenda memekite ariko memekite yarangiye reka navuze ku myaka none amugabo Alfred Rebije barangije naguhaye yoruka arashaje bamutera bawurangije ryari arashaje nago butera ronda yavuze ati nago ariko yararebye se ndajya nguma mu bukipe bwo yavuze tuzatira butera aza kuri radio abwira ronda tige nago ndi kurwego rwo burutsero ndaguma mu maparuwase baranjyana mu maparuwase nshaje kandi numva nakina ahantu hakomeye ndagumaze gukina mu maparuwase ko abagaruka muri Afrika bakongera bakaransa kariyeri utazaseka umukinnyi areba ikiyamufuka we ntago areba ngo kariyeri ibihe byawe abakinnyi benshi bareba kariyeri abanyafurika cyane cyane n'abanyabrazil rero ndazi areba icyo ashyira mu mufuka umunyabrazil muga ati hari 80 sibyo n'ibihumbi 200 bya APR n'ibihumbi 80 bigiye muri Espagne ati ya APR ahubwo mukubite mu bangura ari he mu yampereza ibyo rero utazabifata ni nk'ejo numvaga bavuga ngo champion Tanzania ngirakomeye ngo Singida umukinyi uwitwa Lamine Bandi ng'ejo twarebaga amafoto ya postinze wabo rwayogeze tubona muri kipe yakinye muri Tunisia yitwa Nderonda Beja nta foto twarebaga yarongoye yarebaga ibikombe ateruye ari muri APR aravuga ati gera twaye ibikombe hari muri CV yaba yabyanditse rero utazazana ngibyo ngiki n'iki ngo champion iri hasi abantu bose bareba ikiri mu mufuka wabo nawe nujya kurongora umugore uzareba umugore ufite amafaranga ntuzareba urukundo mwumvise rero nida hanyuma se mutangazaji wewe ubwo rero ndasa ariko si we wenyine wavuzwe hari ibinyamakuru byashishimuye bya bindi byo kukarubana byo bita amakuru y'abamotari atari wa wundi wo kuri New Times nabonye yitwa yanditse Amankoni Amankoni nawe nabonye nanjye nayigize ngo niwe kuko ariko we APR n'undi yakomeje kubabwira ko
oya uriya manko niwe n'umunyamakuru w'umunyigana yakomeje kuba n'umuwingana ari umwataka mwabantu b'ibisambo mudupfunyika abakinnyi bo muri Ghana twaramaze kubashwishuriza ko nshakira uwitwa mu bakene watazava muri Ghana nshakira uwitwa Walter kandi je nawe ntago mwemera no kugira ngo tuvuge ku byo babanditse tubanze tubashishimurize nta mukongomani uzaza muri aperi icyo cyo ntigishoboka yitwa Walter Bwaria ahubwo njye ushatse wareka kuri nyine yakugira ngo tubashishimurize rero ndasirega tujye turangiza amakuru tubona umva afite izina ry'Inyazambi ni yakina nk'umunya ariko yakinye muri Tanzania n'umuzayirwa yeba Walter ariko rero nta nubwo akina keretse niba yakinaga muri US kabiri nawe aho umukinyi Walter Watara yavuye niyo mpamvu wenda bashaka kwabishingiyeho ariko afite imyaka ntago ari muto muri za Simba barakuze bitubangura vuba vuba shagitwe naka turebe ibyo afite kwa niyo mpamvu muhaye kuko nabonye ibintu byo mu Rwanda bajya bamwandika mutwerera aperi kugira ngo tubanze tubashishikirize barandika ati umunyakongomani usatira izamu Walter Bwaria w'imyaka 33 yose y'amavuko nyuma yuko umutoza wa GS Kabiri Joseph atangaje ko yagombye atagikomezanye n'uyu mukinyi agomba gushaka indi kipe uyu mukinyi biteganyije ko agera i Kigali muri aje gukora i Kigali sibyo uyu musatirizi biravuga ko afitanye amasezerano nyuma yuko ikipe y'u Rwanda igiye gukina match amicale muri Algeria ngo yabonanye n'abantu bo mu Rwanda amasezerano nabo ubwo urumva na APR bamugabirizagaho kavuga ko ashobora kuba yarasinyiye APR Football Club yonde yasinyiye na Rayon cyangwa ari Rayon nyine nabo baracyashidikanya ikipe ngo yasinyiye asa ne baramukongomane ntibyagorana muri Rayon yajyayo ahubwo yaba ari muri Rayon avuga muri APR oya nta bundi nose yonspo yahimba no muginya amafaranga yembwa wowe atarapere wenda bavuga wenda bagererezayo rega ibyo nibi twahoze tuvuga kubera iki ubundi twipasa muremure yajya muri polisi nayo polisi nayo ntabwo yemba iyo sene ntiyazitanga jewe rero reka narababwiye ni namanitse amaboko ku makuru yo muri APR naramanitse amaboko nawe urabise ariko ahangaho ndicecekeye nta yanje afite passport kari ya Zambia urumva biragoye afite ya Zambia twabivuga ati no umunyazambia perisha kuvuga ati afite experience naze ikinye mu Barabu nge namanitse amaboko ntazitapagura yewe urumva uyu Walter rero kamanze ngute Bishop ifoto ye ari muri GS Kabiri bataza kuvuga ngo ndahimba nta n'amafoto ubwo se nawe akaba yaratsinze ibitego 10 ndaje mbyirebereye ntabwo rubizi ko ibyanjye niko nabuhanga nkoraho Afrika abantu numvishe babisha abantu ngo nagiye aha ndabaze giye mutangazaji ko bavuga nibereye i Kigali nagiye none abantu ntabiskoro iyo cyakwerekana nyine ari abantu bashaka kuhimeza abanya Kigali nabwe ntangazaji muzanyumva kuri bikoro sizakuye nagiye ariko mfite connection y'abakinyi bo muri Afrika ku buryo nshobora kubana ikicari Kigali nkamenya ibyo waganiye n'umukinyi muri Afrika ariko ntagenza ariko ibyo byo ngo nagiye aha ngo nakoze ibi batazakubisha umupira wabaye umudugudu biroroshye guhita ukurura ibintu uyu Walter Bwaria terekosha ko ni ijigo imyaka 30 yakinaga GS Kabiri yambaye nimero 15 urumva muri ikipe Leonidas mu yanje warira mu mikino 13 yakinya shampiyona yatsinze imitego 2 gusa ariko nanoza niko yaje ameze ni igihagararo gusa uyu mukinyi niko yaje ameze ariko uyu nguyu imyaka 30 atsinda ibitego bamushaka n'ikiko ya Jibril Watara uvuga ati yahereye wa muri Kongo yakina mu kipe yitwa Kolbo FC muri 10 akina muri Lubumbashi Sport 2012 nta kintu kirimo imikino 13 ibitego 2 assist imwe Forest Rangers ayitsinda mu 2013-2015 Ankana Sport akinamo imikino 39 ayitsinda ibitego 31 ashobora kuba atuye mu gace kegereye Kongo Kinshasa Zambia cyangwa se mu kimwe nyine wa mugani yaravukiye Kongo ariko hafi yaho ngaho ha Zambia hari uduce kana ikinyo 2015-2019 urumva ni imyaka 9 ndetse n'ibitego 31 imikino 39 ajya mu kipe yitwa Guna yo mu Misiri yize sibyo
2019-2021 atsinda ibitego 16 mu mikino 35 amanuka muri Al-Ahly mu Misiri urumva ayikina 2020-2023 ayitsinda ibitego 20 mu mikino 20 ayitsinda ibitego 3 gusa yerekeza muri Turukiya bamutizayo mu mikino 6 nta gitego yatsinze ajya agaruka mu yindi kipe yitwa Salia yo Misiri nayo mu mikino 4 ntacyo yatsinze ajya muri za Qatar El Galasia mu mikino 28 atsinda ibitego 5 uwo ngonge ni muri kuturuhiriza ubusore ajya muri Wydad nta nubwo Simba ahubwo yakiniye ahubwo nibeshye urumva Wydad yavuye muri bamubwiye ati cyenda nawe uri gisambo nta kintu wakinanga nyine nibisambo bimuhiye bikanurwa bigenda mu Al Naida club urumva ati imikino 13 ati ibitego 6 ahita imanuka muri GS kabiri ku myaka ye uyu nta kintu hakini yagufasha mu ikipe y'igihugu ya Kongo yakinye umukino umwe nta gitego aratsinda abakinnyi ubwo nta makuru yabuze nyine abantu bari kugenda bapapira bashakira hose barayimba nta kintu kiri umva na channel yanjye yabiri ku na channel yanjye yabiri nanjye nabandi ku ruhande kujya kubivuga rero muri Tanzania nuko agiye handikwa cyane ko agiye kuhaza ariko yakiri ikipe ya Al-Ahly yo mu Misiri ariko n'urutayizamu birukanye ubwo turi igisamburi ko ahantu ahenshi urumva ibitego yabitsinze akiri muto ariko uko yagendaga asaza byashiragamo ushobora usanga imyaka arayibye cyane buriya byarashize mu maguru byose birashoboka twigira muri Rayon Sport APR ubwo twatangira imyitozo ryari ntabwo uramenye Rayon Sport ni kuwa mbere ntabwo aratanga n'umutoza ntaragira i Kigali ntabwo aragera i Kigali gusa bategereje